Turabasuhuje rero abakunzi ba Nyampinga TV. Turabashimira ko mudahwema kutwereka urukundo ndetse no kudukurikirana. Uyu munsi rero tuje kuganira ku bintu bijyanye na filime. Ndaganira ku bintu bijyanye na filime cyane cyane, ariko kuri ba bantu batarajya kuri kamera cyangwa batarakina filime, bumva bayikunda, bumva bayikina. Kuko abazikinnye cyangwa abayikina, ibyo mvuga barabizi, babinyuzemo cyangwa banabinyuramo. Rero icyo nshaka kuvuga ku muntu utarakina filime uyikunda yumva yayikina, hari ibintu muba mubona nyine ariko muba mutazi. Buriya gukina filime, ukabona filime yakozwe, ukabona filime irasohotse, wowe ukayireba ukumva nyine ushaka kuyikina nawe, ntabwo aba ari ibintu byoroshye. Yego iba yakozwe ikagerwaho nyine, ikagera aho isohoka, ariko hari imvune abakinnyi baba bagize, hari inzira baba banyuzemo, hari ukwihangana kuba kwabayeho. Ntago filime ugenda ngo mu kanya gatoya ngo ibe irasohotse, hari ibintu byinshi uba wanyuzemo, yaba kuri set aho bayikinira cyangwa se no mu nzira mbere y'uko ugerayo. Rero icyo nshaka kuvuga cyane cyane ni ku bakobwa. Abakobwa bashaka gukina filime cyangwa bashaka kwinjira mu bya filime. Ntago kuba ushaka gukina filime ari ukuvuga ngo umuntu ngo yakwemereye ngo uje ngo gukina ngo filime ngo irasohotse. Hari inzira nyinshi abakobwa bashaka gukina filime cyangwa bafite iyo mpano ariko batarakina banyuramo. Icya mbere, hari ukuntu ugenda ugahura n'umuntu utari umudirector, utari nyiri filime, ariko ugasanga ni inshuti ya director, mugahura akakubwira buryo ki yagufasha, buryo ki yakwegereza director nyiri filime wa nyawe. Kandi mu by'ukuri hari igihe aba akubeshya, ukagenda uzi ngo aramukwereka kandi ntamukwereke, akabanza akagusaba ngo kuryamana n'ikindi giciro kindi, ugasanga urabikoze kandi nta nubwo amukweretse. Rimwe na rimwe ugasanga anaguteye inda kandi icyo washakaga ntabwo ukigezeho. Hari n'undi usanga yagiye agahura na director, akamwereka nyine ibyo ngibyo, akamusaba ibyo ngibyo, ugasanga urabyemeye. Kandi mu by'ukuri rwose, bashiki bacu nani ba sister bacu, njyewe mbabwire, ntago kuba director mwaryamanye ari cyo kivuga ngo aragukinisha. Oya, agukinisha kuko abona nyine role agushakamo uyifite, na nyine ibyo ashaka kuzakina wabishobora. Udakora ibyo ngibyo ni wa wundi ubona yakinishije filime igacikana nyine, ntayirangize kuko yakoreshejwe n'amarangamutima. Ariko abadirector benshi bazi ubwenge, ni nayo mpamvu usanga hari abo baryamana nabo kandi ntagukinishe, yanagukinisha akagukinisha rimwe, nuko aba yabonye ko ibyo yaguye nyine, nubwo mwaryamanye wamukiniye ibitari byo, wamukiniye ibyo adashaka. Rero ntimugafate ngo niba ngo waryamanye ngo n'umuntu ngo ubifate ngo nk'ikiguzi nyine, uba washatse kugera kure kandi utaranatangira, sibyo? Ikindi nshaka kubwira abakobwa cyane cyane, kuko nibo bahura n'ibi bintu, abakobwa baba bashaka gukina filime ariko batarakina, hari ukuntu uhura n'umuntu akakubwira ngo ngiye ngo mfite ngo casting, sibyo? Akakubwira ngo mfite casting, ngo ariko ngo uzaze ngo tubanze ngo duhure, ngo uzaze ngo tubanze ngo duhure, ngo mbanze ngo ndebe ngo ko ngo imyenda ngo dukinisha ngo yagukwira, ngo mbanze ngo ndebe ko ngo role ngo naguha, kandi azi neza ko afite iyo casting. Aba agira ngo aze akubwire nyine ko mugomba kuryamana kugira ngo azaguhe nuza kuba nyine umucharacter, main character, kugira ngo nyine akugire umuntu ukina filime, ariko umwe wa wundi wa mbere nyine uba ugize filime. Ntago kandi abakubeshya, sibyo? Abakubeshya pe, abakubeshya. Kuko iyo mumaze kuryamana areba undi nawe akamubwira, mbega muzaba ba main character bangahe se? Nyine aba agira ngo abarebe, kuko aba azi ko ufite inyota yo gukina filime, aba agira ngo akubyazemo umusaruro ku nyungu ze. Kandi nyine no muri ibi bintu bya filime haracyari abadirector bameze gutyo, akakubeshya, ndetse n'iyo filime ugasanga ntinagezweho. Njyewe nanjye ubwanjye nza gukina filime bwa mbere, ntabwo bwari ubwa mbere, ariko bwari mu gihe cya mbere, mu minsi ya mbere cyangwa mu mezi ya mbere. Hari umudirector twahuye, arambwira ngo rero ngo dufite ngo casting tuyijyamo. Twayigiyemo casting, njyewe ubabwira, twayigiyemo yewe, tunatora nyine uwo filime yari ishingiyeho, yari umukobwa, turamwitorera. Twakoze casting turamwitorera. Tumaze kumwitorera, arangije uwo mugabo amukuraho, kuko ngo twamaze kumutora amwaka ibyo ngibyo navugaga, sexe, ko baryamana, kuko nyine urumva wenda wasanga yaramushizeho, simbizi, ariko nitwe twamwitoreye. Nyuma rero aramwinjirira ngo baryamane, umukobwa arabyanga, ahita amukuraho. Amukuyeho ashyiraho undi. Urumva uwo mukobwa yari kutuga ati: "Ntabwo nkiri main character mwatoye, yarankuyeho, yatoye undi." N'ubu iyo filime ntirakorwa. Ni ukugenda nyine azerera mu bana b'abakobwa bumva ko ngo bakeneye gukina filime, wabyemera mukaryamana, akagutera inda akaguta. Rero rwose bana b'abakobwa, basaza bacu, gusa abasaza bacu bo ntago muba muriho ibibazo nk'ibyacu, basister bacu, rwose niba uje gukina filime, uje nyine, mbere y'uko uza ngo wumve yuko ngo ikintu cyose ngo umuntu ngo ukinisha filime ngo azakwaka ngo uzagikora, wewe ahubwo banza wirememo talent yo gukina filime, impano yawe uyikuze. Nujya kuri set ubikore neza, nujya nyine aho bakinira filime ubikine neza, ukine neza. Ndabizi ko director cyangwa uyobora filime azagukunda, biruta ko waza uvuga ngo njye nzaje, ngo nansaba ngo n'ibiki n'ibiki ngo nzabikora. Aho uba wibeshya, ntago ari byo. Reba noneho kuba wavuye hirya iyo ngiyo mu cyaro ntazi, ukaza mu mujyi uje gukina filime, ukaza ntubaye umusitari washakaga, utwaye inda, wishyiriye mu rugo, ugatangira ukajya mu bibazo, noneho n'icyakuzanye utagikoze. Njyewe ndi kwigirira inama abakobwa déjà, kandi n'abadirector bazima barahari, barahari pe, mu Rwanda barahari benshi. Rero rindira n'ubundi, niba ari cyo gihe cyawe, igihe cyawe nikigera uzakina kandi uzagera kure. Ariko nanone nyine ngaya abadirector cyangwa se abigira ba director, kuko nta nubwo akenshi aba ari abadirector, ni abigira bo. Ugasanga umuntu yigize umudirector ngo njye mfite filime, kandi uzi ko nayo kugira ngo abakobwa ngo baze, ukajya urobanuramo abeza kuko bafite inyota, ukabakoresha mu nyungu zawe. Sha, ntago ari byo pe. Uretse ko kandi nyine wenda nta baba batazi n'aho banyura, nyine umenye yuko kandi Leta y'u Rwanda ikureba. Icyo ni icyaha, kirahanirwa kandi gihanirwa n'amategeko. Ugize ibyago bakagufata, bazagufunga bagukatire bya bindi wiratanaga, ugira upfobya izina ry'abadirector, ubandururiza izina, bizakugaruka. Rero byiza mwajya mukora ibintu. Abadirector bameze gutyo n'abigira bo, ntabwo wabura abakobwa n'ubundi mujyana muri izo ngeso, ariko reka kwica abana b'u Rwanda abafite impano, reka guhabya abantu. Ubu ngubu hariho abantu baba bazi ngo kujya muri filime ngo ni ukubanza ngo kuryamana, ngo reka reka. Ugasanga nk'ahantu uri kuvuga ngo ya ngo uzi ngo ntiwajya ngo muri filime ngo mutaryamanye, ngo ugira ngo se ngo hari umuntu ubwo nyine harimo abantu bazi ngo abantu bose bakina filime ni uko baba baryamanye n'abadirector n'ababyeyi ye n'ababyeyi bakina filime. Hari abantu baba bazi ngo nyine ngo ubwo ngo ntiwakina filime ngo utaryamanye na nyiri filime. Kubera iki mwandurijwe izina nta badirector nyine bameze uko? Rero nibabababarire, nibatubabarire, bareke kwanduriza izina abandi bana b'abadirector. Mukore ibintu byanyu. Niba mushaka nyine abakobwa, mujye kubashaka, barahari. Mureke kuza kwica isoko rya filime. Nimwe mudatuma n'isoko rya filime rizamuka, cyangwa ngo abantu nyine rizamuke, rikure. Sawa rero, ngewe niyo nama nanjye kuvuga, abakobwa babe banyumvishe, kandi nyine abakunze inama yanjye mubitwereke muri like. Yego, murakoze.